I want peace. Yemwa. I want problems Sinjya always. kwa nyoko, sinjya kwa so, simvuka aho ngaho iwanyu. Aho utuye ubu siho ntuye. Ibyo ukora si byo nkora. Uri umunyamakuru, njye sindi umunyamakuru. Nta kintu na kimwe duhuriyeho, nta kintu na kimwe duhuje. Please. Nyorohereza. Ndeka. Nyubaha. Nagusabye imbabazi, wigira nkaho ngo Oya, ngo- DJ ngo- mwese mwiwe. Ntabwo njye ntacyo nje kumuvugaho cyinshi, ariko ibyo wirirwa uvuga ngo ufite bifate, ntabwo nkwi, ariko se aravuga ngo nta nubwo ubona ko umuntu aba atari no kukwinginga. Njyewe rero umuntu aje ntananyinginga, njyewe ibintu bye nabishyira hanze. Noneho numara kubishyira hanze, ubuzima butangire bushyashya. Ariko ubwo abishyize hanze wajya he? Ntaho najya, ndi mu gihugu, njye ndi mu Rwanda, bro. Ntanga mituweli, nishyura mituweli ku gihe, uri kumva? Nishyura imisoro, uri kumva? Njya mu nama z'utugari, nkajya mu nama z'umudugudu ntuyemo. Ndi umuturarwanda, ndi umunyarwandakazi, ndi mu gihugu, ntabwo nigeze nkivamo, nta n'icyo nteganya kuvamo. Ibyo rero byo kuza ngo bahore ngo bro, twabaye inshuti pe, ndabyemera, ariko ujya kwerekana ko twari tuziranye cyane. Nta kintu tuziranye nyine mu mihanda, kuko twari dufite ibiduhuje. So kugeza uyu munota rero nta kintu kimpuza nawe. Njya hano, njya hano, kora ibyawe, nkora ibyanjye. Niba ufite ibyanjye bishyire hanze, birangire, ubuzima twongere dutangire bushyashya. Uwo nguwo wagiye kwiyamagaza uvuga ngo si wowe muntu wabanje kubizana. None se uko mwavuganye kutari kumukiriyaringa, na ibi bindi bari kumukora kutari kumukiriyaringa, kutari kumuvugira, guys, na Ariko DJ, reka tujye tuganira. Ariko njyewe Ariko ukabona umuntu wazanye iki gihuha ni umuntu umwe araza. I want peace. Yemwa. I want Yemwa. problems Sinjya always. kwa nyoko, sinjya kwa so, simvuka aho ngaho iwanyu. Aho utuye ubu siho ntuye. Ibyo ukora si byo nkora. Uri umunyamakuru, njye sindi umunyamakuru. Nta kintu na kimwe duhuriyeho, nta kintu na kimwe duhuje. Please. Nyorohereza. Ndeka. Nyubaha. Nagusabye imbabazi, wigira nkaho ngo Oya, ngo- DJ mwese mwiwe. Ntabwo njye ntacyo nje kumuvugaho cyinshi, ariko ibyo wirirwa uvuga ngo ufite bifate.